this morning to hear the word of God, and we are grateful to God for after taking us to different this season of April, especially here in Rwanda. We are grateful to God. Turashaka gushimira Imana cyane uburyo Imana iturinze, uko Imana yaturinze muri aya mezi cyane cyane muri uku kwezi kwa kane. Turashima Imana yuko Imana yacu ari nyizerwa muri byose. Uyu munsi turashaka kuganira ijambo ry'Imana, ndibo nkuko nabisabwe cyangwa ari ikintu gikwiriye kugira ngo tuvange indimi kugira ngo n'abanyarwanda nabo bagire uruhare cyangwa bagire amahirwe yo kumva ubutumwa bwiza hamwe n'icyongereza mu cyamake. Ubwo muraza kumva ubwo butumwa. Uyu munsi rero turashaka ngo tuganire hamwe ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana ifite igisubizo ku bibazo byawe. Mana nziza, Mana ishobora byose, twagushima cyane yuko uri kumwe natwe muri iki gitondo. Twagushima cyane yuko uri kumwe natwe aha abari bumve ubutumwa ahantu hose aho baba bari. Turagusanga Mwami Data, uvugane natwe kugira ngo dukomeze.